n'igitutu gihambaye gikomeje gushyirwa kuri Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu nyuma y'uko imirambo y'abantu batandatu mu bari barashimuswe ibonetse muri Gaza. N'abantu ibihumbi byinshi bigaragambiriza muri Tel Aviv basaba ko Netanyahu yemera gusinya amasezerano y'agahenge ngo intambara ibihagaritswe bashobore kurekura noneho ubu abandi bantu 97 basigaye mu bashimuswe n'abarwanyi ba Hamas bagifungiye mu ntara ya Gaza. Imiryango y'abashimuswe bakomeje gutera hejuru cyane bavuga ko ubutegetsi bwa Netanyahu bukomeje intambara birebera intsinzi idasubirwaho no guhiga abayobozi bakuru ba Hamas byonyine basa n'abatitaye bihagije ku bantu babo ngo hanarebwa uko barekurwa baticiwe bose muri Gaza. Ariko ngo ibyo bisa naho ubutegetsi n'igisirikare cya Israel babisetamo ibirenge cyane kuko bongo icyo bashyize imbere cyane ari ukurwanya Hamas ngo nibura imirwano bamaze kwica abo bagiye guhiga mu bayobozi bakuru ba Hamas babarangije. Uwo bareba cyane ubu ni Yahya Sinwar uyiyoboye. Muri Israel abandi benshi bigaragambirije nabo imbere y'ibiro bya Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu mu burengerazuba bw'umujyi wa Yerusalemu. Ariko nanone mu itangazo ryabo Hamas yanditse iti abica abantu n'abigabiza ubutaka bwacu buziraherezo bitwaje kandi intwaro z'Abanyamerika, naho abo twari dufunze bishwe. Ntabwo ari twe twabikoze n'ibi bombe by'Abanya-Israel byabahitanye. Perezida Joe Biden agomba guhagarika gushyigikira uyu mwanzi akoresheje amafaranga n'intwaro ndetse no gushyira igitutu gikomeye ku butegetsi bwe bw'ikibi ngo buhagarike byihuse ibyo kwigabiza ubutaka bwacu kimwe n'ubwicanyi bahakora n'ubugizi bwa nabi bwose barimo. Imyigaragambyo nk'iyi muri Israel basaba ubutegetsi bwabo guhagarika imirwano muri Gaza no kumvikana na Hamas ngo bafashwe bugwate barekurwe. Ntabwo ari igikorwa gishya, ariko noneho kuri inshuro yakomeje kugenda yitabirwa na benshi cyane ndetse na za sendika z'abakozi zibasaba guhagarika akazi bose bajya kwigaragambya ku buryo ubu babyitabira ari ibihumbi byinshi cyane mu gitutu nacyo gikura buri munsi mu buryo bisa naho ubutegetsi bwa Netanyahu rwose bugomba kumva ibyo basaba nta kabuza cyangwa ibintu bikaba byaba bibi cyane kurushaho mwihangana nabo. Indi myigaragambyo ikomeye cyane iheruka guhuriza hamwe Abanya-Israel benshi ku mubare ungana n'abigaragambyo ubu ngubu ni yabaye mu gihe cy'umwaka umwe n'igice ushize. Icyo gihe basabaga ko ubutegetsi bwabo buhagarika imishinga y'amategeko agenga iby'ubutabera mu gihugu byagaragaraga ko yari kuvanaho bumwe mu bubasha bw'inkiko bushyirwa mu maboko y'ubutegetsi. Nibwo hongeye kuba indi myigaragambyo ikomeye bene ako kageni rero noneho basaba ko ingabo zabo n'ubutegetsi bwa Israel bihutira guhagarika intambara muri Gaza hakabanza gushaka uko abantu 97 basigaye yo mu bashimutiweyo barekurwa bose bakire bazima ntihagire uwongera kwicwa muri bo. Kuri inshuro nabwo birasa naho nta mahitamo Benjamin Netanyahu aza kubisigaranamo atari ukwemera kuganira na Hamas no guhagarika imirwano ngo abo bantu bari ku rwego koko nk'uko bisabwa n'ibihumbi byinshi cyane by'Abanya-Israel ubu bigabije imihanda mu myigaragambyo. Ibibuga by'indege, amashuri, ibitaro kimwe n'imirimo ya bimwe mu bigo bya leta nabo bahagaritse akazi nk'uko sendika bahuriramo zibitangaza ku buryo igihugu cyose bakomeza kwigaragambya. Barasaba ko izindi gahunda zose zaba zihagaritswe muri iyi ntambara muri Gaza hakabanza kuganirwa bwangu ku gahenge kugira ngo abo bashimuswe nyine babanze barikurwe. Ibi ariko ni nabyo n'ubundi amahanga asaba Israel yewe n'Abanyamerika bakomeje kubisaba uretse ko butanamenya niba baba bakomeje kubera ko bari ku ruhande rwa Israel n'ubundi, ariko n'abandi basigaye hose mu isi basaba Israel ko bihagaritse imirwano bagashyira imbere kuganira ngo abashimuswe bose babanze barikurwe. Ariko kugeza ubu Netanyahu ntabwo yari akabikojejwe. Birasa noneho n'ahari igitutu cy'imyigaragambyo ikomeye y'Abanya-Israel ikomeje no gukwirakwira hose mu gihugu inahuriza hamwe ababarirwa mu bihumbi byinshi. Noneho hari cyo cyari cyarategerejwe ahari ngo nawe abone kuva kwezima, haribazwa gusa niba narivaho. Kuri ngengo hari na kimwe mu byateje n'uburakari cyane kurusha ibindi muri ibi bihe nuko abo batandatu biciwe muri Gaza imirambo yabo ikaba yabonetse muri abo nyine bashimuswe n'abarwanyi ba Hamas. Hari amakuru ava muri bamwe mu gisirikare cya Israel yemeza ko bari bararangije no gushyirwa ku rutonde rw'abagombaga kurekurwa mu minsi iri imbere byaramenyeshejwe n'abo mu miryango yabo none barishwe. Abo mu miryango yabo mu marira menshi n'agahinda byashavuje n'abandi bakorakoranaho bwangu barigaragambya cyane ubu ngubu noneho bashinja Netanyahu guheza inguni cyane ashakisha intsinzi ngo ihambaye kuri Hamas ngo batanabona ahubwo nuko azageraho mu gihe abantu babo bo bakomeje kwecirwa muri Gaza
kandi nyamara ubuyobozi bukuru bwa Hamas bwarakomeje kugaragaza ko bo biteguye kuganira n'ubutegetsi bwa Israel ngo imirwano ihagarikwe nabo bagende bari kuri abo bashimuse kugeza bose basubijwe iwabo, ariko bagashenja Netanyahu kutabikozwa kuko politiki ngo ashyize imbere ari ukwakirwa na bose nk'igitangaza cy'umutegetsi n'uwatsinze Hamas nyabyo ngo bikomeze nawe kumwamamaza n'ubutegetsi bwe muri Israel. Abandi bati byo niba ari nabyagambiriye nta wabimubuza, ariko kandi ikiguzi cy'ibyo byose kitabaye nabwo ikigomba kuva mu kwica abashimuswe na Hamas ngo bose barimburirwe neza iyo bajyanywe muri Gaza. Umuyobozi mukuru w'uruhande rutavuga rumwe n'ubutegetsi Yair Lapid nawe yaramaze iminsi ahubwo ahamagarira inteko ishinga amategeko gufatira amafaranga yose y'ingengo y'imari ya leta kugira ngo n'ibikorwa bya guverinoma bihagarikwe ngo mu gihe bitandukanya n'abaturage badashaka kumva no gushyira mu bikorwa byo basabwa ngo imirwano ibe yahagarikwa na Hamas mu gihe runaka gihagije ngo abashimuswe bose barekurwe. N'ubundi nebiteye bityo na bwana Anon Bar David uyoboye sendika nkuru y'abakozi muri Israel yasaba atubonda hamagarira rwose abakozi bose b'abanya-Israel mu gihugu hose guhagarika akazi n'imyigaragambyo rusange twatangije guhera ubu mu gihugu hose. Kuri uyu wa mbere nta ugomba kujya ku kazi, ubutegetsi bugomba kubanza kuzuza na bw'inshingano zabwo, niko kazi kabo nta kandi bafite muri iki gihugu nibagakore. Niba atari ibyo ntabwo tuza kumvikana nabo nyine nihangana baba bitangirije ubwabo kandi tutazi neza ko baza kwevana imbere mu burakari bungana burya bw'abaturage. Turifatanya na bagenzi bacu, imiryango y'abishwe, abashimutiwe muri Gaza. Ibyo butegetsi bugomba kubyumva byanze bikunze kuko nta kindi babereye aha kitari icyo abanya-Israel babasaba. Ni nabwo ibintu bizongera gusubira mu buryo. Ubushize imyigaragambyo ikomeye cyane nk'iyi muri Israel yahinduje ubutegetsi kuko imigambi bwari bufite yo guhindagura amategeko agenga ibyemezo by'inzego z'ubutabera. Icyo gihe ibyo birahagarikwa mu gihe abigaragambyaga bari bahagaritse nabo ibintu byose mu gihugu, nta gikorwa n'urujya n'uruza rwahagaritswe. Ariko icyo gihe Netanyahu yagamburujwe na byinshi, ntabwo ari umubare munini w'abigaragambya gusa, hari benshi bo ku ruhande rwe mu bya politiki nabo bamwamaganiye kure. Abakozi ba leta nabo barasezera, abandi bajya kwifatanya n'abigaragambya, ndetse ahubwo na bamwe mu basirikare babo bajya mu myigaragambyo bavuga ko n'akazi nabo bazagasubukura ari uko yemeye kuva kwizima. Netanyahu abona ko byemera noneho. Kuri inshuro rero uretse uwo mubare munini ugomba kuba ngombwa w'abigaragambya, ikigero babasha guhagarikaho akazi kose mu gihugu ntabwo biza kuba ari bihagije gusa ngo yemere guhagarika imirwano na Hamas mu ntara ya Gaza. Netanyahu asanga ngo ubwiganze buhagije cyane mu butegetsi bwa Israel bushingiye ku mubare munini w'abamushyigikiye babarizwa ku ruhande rumwe nawe. Aho rero byabanza gusaba ko nabo bifatanya n'abigaragambya nanone, cyangwa se abasirikare nabo bagahagarika akazi bakigaragambya nabo nk'uko byagenze ubushize. Abo bose rero baba basirikare ubu bo benshi nta nubwo babitinyuka kwigaragambya no guhagarika akazi kandi igihugu kiri mu ntambara, kuko bamwe muri bo bashobora no kugezwa mu nkiko bashinjwa ubugambanyi cyangwa gutererana ahubwo igihugu mu gihe kibakeneye kugumuka kwabo n'ibindi. Naho abo ku ruhande rwe Netanyahu nabo ntabwo baratangira gushyigikira bari kwigaragambya. Ibyo uko ari bibiri bitagezweho byasaba ibindi byinshi cyane kugira ngo yemere nanone kuva kwizima agamburujwe n'imyigaragambyo. Uko biri kose biracyashimangira ukugorana kwihariye cyane rwose kw'iyi ntambara Israel ikora mu ntara ya Gaza, ariko abandi bakanabibonamo ko mu gihugu hari ibihumbi byinshi by'abari kwigaragambya muri Israel na sendika hafi zose z'abakozi zihagarika imirimo hafi yose mu gihugu. Nabyo bishobora kuvamo impamvu wenda yatuma ubutegetsi bwa Israel koko bwemera kuganira na Hamas n'imirwano igahagarikwa, bikaba nabyo byaherwaho n'intambara irangira mu ntara ya Gaza. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788442127. iFix Technology Limited, we are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye? Gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe? Muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakirana ubwuzu.
muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka decoration, sonorisation, kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya station Mereza. Inzozi Park, duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932. Nari narivurije ahantu henshi cyane ariko byari byaranze. Nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Everlife. Bampaye imiti ndakira neza, ubu nta kibazo mfite. Nari ndwaye prostate n'ibindi. Mwabyiyumviye, ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri Everlife, icyizere cy'ubuzima.